Aba bajura bakugurisha kampani itabaho, ariko Abanyarwanda bari kugenda basirimuka, batera imbere. Ibintu turi kubona hano basigaye babikora. Antes de que te Papa, papa. Necesito pedirte un favor. Mbere yo kugenda hari agafavor nshaka kugusaba. Hano hari icyuma kiba kibumva. Meter con ella en mi cuarto. Asiya araza gucana, araza mu cyumba cyanjye. Asia Falcón. Asiya Falcon, yego. No te puedo contar nada más. Y tampoco quiero Ntumbaze byinshi, Asiya ari bunsure. Papa, ni njye nawe tubana, ube wizerereza. Melody. Kandi ntugire icyo ubwira Guillermo. Nsezeranya ko papa w'umukobwa ntacyo umubwira, umukobwa ari bunsure. Jean Marie niwe ngo ujye ubwira abahungu babana nabo ngo hari umukobwa uri bunsure, ngo mube mwitembereza. None nababwiye papa yote: "Papa, uze kuba witembereza, hari umukobwa uri bunsure witwa Si." Confiar en mí. Urakoze kunyizera, mwana wanjye, ntubimishe. Wumvishe? Ariko abapapa bo hanze, umwana aramubwira ati: "Papa, uze kwizerereza, hari umukobwa uri bunsure." Papa akakubwira: "Turakoze kunyizera ukanabimbwira." Abandi babajyana munsi y'imiyenzi babiduhishe. Aza kwicara. Mwana rero, reka nkugire inama. Hari agakingirizo kitwa 69, 69. Te voy a confesar yo a ti otro. Nanjye hari ikintu nshaka kukubwira kibanga. Es de juzgar mal a tu padre. Nizere ko utari buncire urubanza. Pero te ha faltado información. Kuko ntabwo wigeze wumva inkuru yose. Ni papa yatangiye kumwibutsa uko byagenze cyagiye ajya kumushinja mu rukiko. Byagenze bite? Un minuto después del accidente. Impanuka imaze kuba, kubera icyo wahageze mbere y'abandi bose? Los estaba siguiendo. Ese wari uri kubakurikirana cyagiye? ¿Qué? Mbwira, kubera iki? Baje kumubaza. Hay algo más. N'iki kindi cyabaye? No. Ntazi. Necesito saberlo. Mfite kubimenya. Rafa, ya. Rafa, ndeba. Rafa, ndeba. ¿Qué pasó? Ni iki cyabaye? Rebe. Estaba lloviendo. Icyo gihe hari kugwa imvura nyinshi. Los vi salir del garaje Babona binjira mu igaraje. para que no cogieran el coche. Gerageza kubahagarika. Y vi que Max estaba borracho. Kuko Max rero nabonye yanyweye inzoga nyinshi. No me quitó las llaves. Nakoze uko nshoboye ngo muhagarike Max. No puedo hacer nada, Guillermo. Ntabwo nari nzi ikindi nakora. Lo seguí, pero cuando llegué Ndabakurikira.